Ibe byiza cyane kuri mwe mwese mukomeje kugenda mukurikira makuru n'ibiganiro kuri Sports and Art TV. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro ndetse n'ikiganiro mugiye kumviramo byinshi bitandukanye birimo amakuru agizwe muri aka kanya akomeje kugenda avugwa. Mu gihe turi gutangira n'ubundi kwezi kwa kane, birumvikana tumaze kugera ku itariki enye z'uku kwezi n'ubundi icyumweru cyarangiye ndetse itariki eshanu za mbere zigiye kuba zirangira. Tujye twinjira mu bindi bitandukanye birumvikana. Ariko this time ari ibintu biri kuvugwa byinshi bitandukanye nyuma y'ibihe bitoroshye cyane ekipe ya Apr Football Club iri gucamo nyuma yo kubura umutoza wayo wongereraga imbaraga abakinnyi Dr. Adel Zaran ukomoka mu gihugu cya Tunisia. Ibindi birakomeza ndetse n'andi makuru menshi arakomeza abagenda avugwa. Ni ibinyamakuru byinshi bitandukanye biragenda byandika bikandika byinshi bitandukanye, ariko this time twebwe dufite kugenda tuganira byinshi natwe bitandukanye. Tuzaza kwiganiraho n'umundi turebere hamwe ibyo byose bitandukanye. Ese ninde mukinyi uri kwifuzwa muri ekipe ya Apr Football Club? Na cyane ko ibinyamakuru bigiye bitandukanye byano mu Rwanda bikomeje kugera bitangaza inkuru z'umukinyi ukomeye cyane hano mu Rwanda, nyeka ko ari nawe mukinyi wenyine w'umunyarwanda ushobora gusinyishwa mu bataha izamu, na cyane ko ari umwe mu bakinnyi twavuga ko bakomeye bigendanye na n'imibare icyo igaragaza this time. Uraza kumenya ngo uwo mukinyi ninde n'ibindi bitandukanye byose uraza kuba ubimenya muri ekipe ya Apr Football Club. Nabikubwiye umukino wagombaga kuba kuri uyu wa gatanu uhuza ekipe ya Apr Football Club na ekipe ya AS Dor Kigali wamaze kuba wimurirwa ku munsi wo ku itariki 15 z'ukwezi kwa kane, birumvikana ni ku isaha ya 9 kuri Kigali Pera Stadium. Ibi ngibi byabaye ku busabe bw'amakipe yombi biza kwemezwa na Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ku busabe bw'amakipe yombi kuri uyu mukino wasubikwa kubera ibihe bitoroshye ekipe ya Apr Football Club yahuye nabyo byo gutagaza umutoza wongereraga imbaraga abakinnyi ukomoka muri Tunisia Dr. Adel Zaran. Ibyo byose turaza kuba tubiganiraho, turaza kwerekeza mu Mavubi tuvugemo byinshi bitandukanye. Murabizi tuganira ku ekipe y'igihugu ndetse na ekipe ya Apr Football Club, ibyo byose turaza kuba tubiganiraho. Ese bifitanye iri sano rutayiza nza kukubwira byose uraza kuba ubimenya, niyo mpamvu nguye mubwiye ni ngwaye ikaze ndetse nana gusaba gukanda subscribe kuri wewe utarakana subscribe kugira ngo ibintu bishobore kugenda bigenda neza gatanu kuri gatanu. Ku Mavubi turagaruka kuki ni Amavubi asabwa gutanga amafaranga agera kuri miliyoni 20 kugira ngo yitabire irushanwa nza kukubwira nabyo uraza kuba ubimenya. Na amakuru yose agezweho na amakuru aba akomeje kugenda avugwa muri aya amasaha. Abatwumva muri ari nijoro mwiriwe neza mugire umugoroba mwiza, abatwumva muri mu gitondo cyiza ndetse n'abatwumva sasta mugire isasta nziza cyangwa se amanywa meza, sinzi niba ariko nabivuga. Ariko nizere ko mwese abatwumvira mu bice bigiye bitandukanye mumeze neza cyane. Tugiye mu Mavubi ariho duhera mbere uko tuza kugusoheza muri ekipe ya Apr Football Club. Ekipe y'igihugu Amavubi yasabwe asaga miliyoni 25 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo yitabire Sekafa Charles Senior Challenge Cup. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa rizishyura ibihumbi 20 by'idolari ubwo nasaga miliyoni 25 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ikipe y'igihugu Amavubi izitabire Sekafa 2024 izabera muri Zanzibar. Sekafa Senior Challenge Cup iteganyijwe kuva ku tariki ya 29 kugeza ku itariki 14 Kanyakanga, ubwo ni kuva 29 Kamena, ni nyuma yuko iri rushanwa ryerukaga kubera muri Uganda 2019. Umuyobozi nshingwabikorwa wa Sekafa John Auka Gacheo yavuze ko hari amakipe atari muri impuzamashyirahamwe ya ruhago muri Afurika y'Iburasirazuba kuri no hagati yifuza kwitabira iri rushanwa ry'umwaka. Ati turacyaganira nabo ndetse tuzatangaza amakipe yose azitabira ibitarenze muri Gicurasi 2024. Twizeye ko zone ya Sekafa izagira irushanwa ryiza rizafasha mu kwitegura amajonjo y'igikombe cy'isi ndetse n'igikombe cy'Afurika cya 2025 we n'igikombe cy'isi cya 2026. Gesheo yongeye ko bateganya ko mu mpera z'ukwezi bazasura ibibuga bizakenera gose Kafa y'uyu mwaka, aho bishobora gukinirwa kuri Aman Stadium, Sheikh Abed Karume Stadium ndetse na Pemba Stadium. Ni mu gihe buri shyirahamwe ry'irinyamuryango rizohereza ikipe muri Sekafa Senior Challenge Cup ryasabwe kwishyura ibihumbi 20 by'idolari azafasha iki gihugu kizakira gutegura irushanwa rikagenda neza. Muri iki mu gihe cyashize Sekafa yatumiye ibindi bihugu birimo Libya, Zimbabwe, Malawi na Zambia mu mashamba atandukanye ya Sekafa Senior Challenge Cup. Uganda niyo ifite igikombe giheruka aho yakegukanye itsinze Eritrea ibitego 3 ku busa ku mukino wa nyuma wabereye i Kampala muri 2019. Amavubi rero
akaba agiye kwitabira Sekafa nyoma y'imyaka 7 ubwo numuri mu myaka 7 ishize birumvikana ko ari ibintu bigoye cyane ari nibintu bikomeye cyane muri Rusange mu yandi makuru afite aho ahuriye nibyo tuba tugenda tugarukaho ubwo ni mu ekipe y'igihugu mbere ko tuza kurekeza muri ekipe ya Perfect Football Club harimo byinshi bitandukanye ekipe y'igihugu haravugwamo rutayizamu ushobora kuza ari mushya akaza muri ekipe ya Perfect Football Club ariko akaza afite aho ahuriye na ekipe nasionali y'igihugu Amavubi muri Rusange nibyo tugiye kuba tugaruka ndetse n'andi makuru menshi atandukanye kwizera ko ibintu byose biza kujya mu buryo muri ekipe ya Perfect Football Club amakuru arimo birumvikana ni agahinda gusa ni ibintu bigoranye cyane ni ibihe bitoroshye ekipe ya Perfect Football Club iri kunyuramo nyuma yuko ibuze umutoza wongereraga imbaraga abakinnyi Dr. Adel Zarane ukomoka mu gihugu cya Tunisia ekipe ya Perfect Football Club isigaje imikino 6 yonyine muri kugira ngo isigaje imikino 5 ni imikino 6 kuko yagombaga gukina na AS Ego ni imikino 5 ariko yaburaga ikaba urutonde rwa shampiyona ruhagaze gute kugira ngo ibintu bigende neza twese twicare tuzi uko ibintu bimeze mu mikino ibura kugira ngo ekipe ya Perfect Football Club n'ubundi uko bihagaze haburaga imikino ni imikino 5 iri kubura ekipe ya Perfect ari kwibazwa ese koko iyi mikino irayitwara idafite fitness coach ikaba byitezwe rero ko mu minsi iza rwose mu minsi iza hashobora gushakwa umutoza wa fitness uza gusimbura Adel Zarane mu gihe cy'ubu ndetse n'igihe kizaza gusa akaba ari ibintu bikiri kwigwa ko cyangwa se akarebwa ubundi buryo hashakwa ubundi buryo bwashakwa kugira ngo ekipe ibe ifite fitness coach this time ko ni ibintu bigoranye cyane guhita uvuga ngo urasimbuza umutoza mwari mumaranye igihe kigera hafi ku mwaka ni ibintu bigoranye cyane so kindi amasezerano y'umutoza Thierry Frogeur na Karim Mukunda nayo ari kugana ku musozo kandi kugana ku musozo niko aba batoza batazongererwa amasezerano then umutoza ashobora kuza akavuga ati nge ndizanira abatoza banje bose ibi byose ntago wahita uhubukira kuvuga ngo ikipe igiye guhita ishaka umutoza wa fitness na cyane ko byose ekipe ya Perfect Football Club next season igomba kuzaba ifite staff cyashya ubwo navuga mu batoza bagomba kuzaba ari bashya nta numwe uzasigara cyereka byibura umutoza ushitoza abazamu batoza abazamu ndetse na team manager bashobora kuzaza bo bashobora kuzaguma ariko abatoza bungije abatoza ba fitness byumvikane ko bagomba kuba ari bashya bose n'umutoza mukuru bagomba kuba ari bashya APR igatangira projet y'imyaka 5 abantu banabimenye abakunze b'ekipe APR Football Club mubimenye ekipe y'umwaka utashano no kutaba qualified mu matsinda byo ni ibintu byose mugomba kumenya so igihari rero ekipe APR next season 2024-2025 ibyo izakora byose ku isoko abatoza izaba igiye gutangira projet y'imyaka 5 ku makuru ngenda nkuru ni projet y'imyaka 5 kugira ngo ekipe ibikome next season shot kutaba qualified mu matsinda ariko undi mwaka ukurikiye ikaba qualified bitewe none na projet uburyo izaba iri kugira n'uburyo bazaba bari kuyubaka kuko kugura abanyamahanga iyi season byari ikimenyetso cyo kugira ngo babanze barebe neza ese koko ekipe APR abanyamahanga yaguze ikwiye kugura abahe abanyarwanda bagomba kugumamo bakabagurira abanyamahanga nabaye kugira ngo babanze barebe ekipe urwego imaze kugeraho this time ekipe APR muri iyo projet kubaka imyaka 5 azagurwa abakinnyi bashya harimo abataha izamu ubwo nabakina ku mpande ndetse na nimero 9 wundi mushya bagurumo Kasseri nka nimero 6 bagurumo undi mudefanseri w'umunyamahanga bagwe na nimero 10 APR zagura abanyamahanga batarenze
nago barenga abanyamahanga nka batandatu babaye benshi ni barenga batandatu ko byanze ikunze abanyamahanga bahabwa amahirwe yo gusigara muri ekipe ya APR harimo n'uwitwa arimo Mbaoma ndetse na Shibubu bitewe na performance yewe na Picho bagomba kubona na performance bagomba kugira kuko biri gutekerezwa ko next season cyangwa se mu mwaka utaho imikino ekipe ishobora kwemererwa kugira abanyamahanga 12 muri squad ikagira umunani bakina mu kiboga wababanza bari umunani hagakina abanyarwanda batatu babanza abanyarwanda bangaye hagakina abanyamahanga bangaye biri guteganywa ko mu kiboga abanyamahanga bazava kuri batanu batandatu bakajya bazava kuri batandatu abanyamahanga bakaba umunani muri 11 bashobora kujya mu kiboga squad hakaba abanyamahanga 12 ubakinye 30 ubwo birumvikana ko ari ibintu byiza cyane ibyo byose mu kubitekereza gutyo ekipe ya APR ibona ko ari abanyamahanga babaye flop ariko bamwe bakaba flop bitewe n'imikinire y'umutoza ndetse n'amahitamo y'umutoza ubwo turavuga nka bapam batagaragaje icyo bashoboye kandi ari abakinnyi bakomeye tukavuga ba Danny Ndikumana bimwe umwanya ngo bagaragara nk'abagome ibyo bintu abantu bagiye babimenya. So urutayezamu rero nimero 9 uwo mu Rwanda uri kuvugwa ni top scorer n'ibitego 19 An Erija uyu ni umunya Nigeria waje guhaha mu Bugesera ataha iza nubwo Bugesera itameze neza this time Bugesera ntago imeze neza urebye urutonde rwa champion uko ruhagaze Bugesera ntago imeze neza ariko rutayizamo ameze neza kuko ni top scorer n'ibitego 14 akaba arusha Mbaoma wa APR Football Club igitego kimwe cyonyine kandi Mbaoma yamaze ukwezi kose dakina bitewe n'imvune yagiriye muri Mapinus Cup ibyo twese turabizi uyu rutayizamu rero ukomoka muri Nigeria An Erija amakuru haravuga ko APR Football Club ishaka kumuzana agafatanya na Victor Mbaoma kuko Victor Mbaoma birateganywa ko agomba kuhaguma undi mwaka ndetse binakunze yakongererwa amasezerano y'imyaka ibiri bikaba akabasigaje imyaka 3 kuko ama equipe menshi ni time yakwifuza kandi APR Football Club nayo ishaka gukora proje zirimo n'ubucuruzi kandi football tumaze kwibona ko ari business. Utayizamu rero An Erija ni ibitego 14 muri champion y'icyiciro cya mbere mu Rwanda ubwo ni ibitego 14 mu mikino 25 birumvikana ko ni performance yo kuri urwo hejo ni kuvuga ko ni kimwe mu bintu utapfa gukerensa ni kimwe mu bintu bikomeye cyane kuba top scorer muri Bugesera imeze kuri ya mbi itaritwe neza uyu mwaka w'imikino ukayifite ibitego 14 ni wo crate iri ku rwego rwo hejuru ni wo crate iri ku gigero cyo hejuru gishobora gutuma n'ama equipe yandi yewe atari nayo mu Rwanda kwifuza ubwo ni Rayon Sport nayo bivuga ko ibijyaganira An Erija bwo umwagent Emi Fire arababyumva Rayon Sport yaganiriye na An Erija APR nayo iravuga ko ishobora kujya mu biganiro igashaka kurya sinyiza ya squaring signing y'umugabo umunya Nigerian An Erija ubwo birumvikana ko ni competition igiye kuza ku makipe abiri yombi hano mu Rwanda equipe ya Rayon Sport ndetse na equipe ya APR Football Club kuri rutayizamu An Erija APR mu bakinnyi bakina hano mu Rwanda ishobora kuzagura abakinnyi nka babiri bonyine nabwo bizaterwa n'ukuntu isoko ryo kuburya baryo hanze cyangwa se isoko ry'abanyamahanga rizaba riri kugenda kuko igihe cyose yabura bakaseri yashatse cyangwa se bayivuzwemo arimo Yusuf Arikagoma Sako Seidu Saidio Kanute byanze bikunze bazaswitchinga baze kureba ku isoko riri mu Rwanda umukaseri urimo ushoboye wakina muri ekipe ya APR ubwo baba ubwo ni mugyaneza Frodo wari byibura w'umunyarwanda ubwo yavatika dukoresha umukaseri w'umunyarwanda ni mugyaneza Frodo wari wenyine uri mu Rwanda w'umukaseri dufite mama uvuga ngo niwe uri mu Rwanda n'uko ari wajya muri ekipe ya APR na cyane ko undi mukaseri uhari ni Nairobi kandi ntabwo byakunda ko Nairobi asubira muri ekipe ya APR Football Club bitewe n'uburyo yayivuyemo so biragoye cyane gushaka umukinnyi hano mu Rwanda kuri ekipe ya APR bitewe n'intego ifite n'abakinnyi bari mu Rwanda ku rwego rwabo kugeza kuno muntu urwego rwabo ruri hasi so ni ugutegereza tukareba uko bizaba bigenda An Erija uri kuvugwa muri ekipe ya APR na Rayon Sport ese arerekeza he mukomeze mugire ibihe byiza tuze guhura mu yindi gihano byacu bitatu turebera hamwe byinshi bitandukanye ndetse n'ari makuru menshi agezweho.